Kansoreze kuri dosiye y'Intare na Rayon Sport igeze hehe mu gikombe cy'amahoro. Kibazo kiri ni rusange ariko igihari nuko umukino wagombaga kuba tariki 19 ikipe imwe itabashije kugera ku kibuga. Undi busanzwe ikipe itageze ku kibuga nyirumvikana nyine haterwa forfait mu mabwiriza dufite ahari. Iyo Ntare Karamasi ibayeho cyangwa se na indi kipe idatanze ikirego ubundi habaho umuhango ugibaho abantu batamenya wa homologation de resultat cyangwa se kwemeza ibyavuye ku bibuga burya byemezwa na komisiyo ishinzwe gutegura amarushanwa. Ibyo rero muri shampiyona buretse urebye ukuntu shampiyona ikinwa biragoye ko komisiyo yagiterana buri nyuma ya jurune kugira ngo ijye kwemeza ibyavuye mu kibuga. Amabwiriza dufite rero muri shampiyona nuko ibyavuye ku kibuga bihita byiyemeza bikaba ariko mbyita bihita biba homologue automatiquement kereka iyo habayeho reclamation y'indi kipe ushobora kuza ukavuga uti twabonye raporo y'umusifuzi utubwira ngo baguteye forfait kutari ufite abashinzwe umutekano ku kibuga wowe ukaza ukarekera mu kuvuga ati abashinzwe umutekano bari bahari tukaba twabirebaho kaba ariho noneho hafatwa iki icyemezo gitandukanye n'ibyo biri muri ya raporo niho uwo muhango wo komoroga wokora uwo morogation de resultat nicyo ugamije nicyo ubereyeho ariko yari muri za final tournament y'andi makipe aba kina cyumweru kimwe by'umweru bibiri komisiyo ibihari abantu bateranira ahantu hamwe bacubitsa ahantu hamwe biroroha ko buri nyuma y'umukino baterana bagakora homologation ariko kuri champion urabyumva logistique ntabwo ibyemera ubwo rero birumvikana ibyo nsobanuye ya ruguru ngirango byahita bisubiza ikibazo warubajije umukino warabaye habaho iyo forfait kw'ikipe imwe itabashe kuhagera nta reclamation iraboneka kugeza kuri ubu ariko wenda umuntu yabanza kongera akareba niba nta reclamation yaje. Iyo bitagenze gutyo rero irushanwa rirakomeza nta kibazo ikipe ya TFF ikaba yikomeza. Amategeko ateganya igihe kingana iki? Gutanga reclamation 8. Ibijyanye na kimwe cya kane cyangwa police yategereje homologation ya resulta ntabwo irakora. Ngira ngo wende ubibona hari banza no mu bitumye dutinda banza ni interview irimo gusohora uko imikino ya kimwe cya kane iteganyijwe. Turaza kubisohora murabibona nta kibazo.